Haleluya, Yesu nashimwe. Uyu munsi tugiye kuganira ku izina ry'Imana ryitwa Jehova Shama. Jehova Shama bivuga ngo Uwiteka ari hano cyangwa se Uwiteka ari kumwe natwe. Reka dusome ijambo ry'Imana riri hano muri Ezekiyeli. Ijambo ry'Imana riri hano muri Ezekiyeli, igice cya 48, umurongo wa 35, haravuga ngo: "Ahawukikije hose hazaba imbingo 18,000, kandi uhereye uwo munsi uwo murwa uzitwa ngo Uwiteka niho ari." Uwiteka niho ari. Tugiye kuvuga kuri rino zina ryitwa Yehova Shama, bivuga ngo Uwiteka ari kumwe natwe. Hano bari barimo bavuga kuri Yerusalemu, byari mu gihe bari barajyanywe mu bunyage, bari mu bihe by'umubabaro, Imana ibabwira ko izongera kubaka Yerusalemu. Kandi wari umujyi wari waratawe n'Imana. Kubera ko Imana yari yarawutaye rero, n'abantu ntibawubagamo, wari umujyi watawe. Ariko Imana iravuga ngo: "Uyu mujyi nzongera nkubemo, n'uru rusengero nzongera ndubemo." Kandi baravuga ngo uwo munsi uwo murwa uzitwa izina ngo Uwiteka niho ari. Ni ukuvuga ngo ureba umurwa abona Imana, n'ushaka kubona Imana ajya muri uwo murwa. Yesu nashimwe. Rero hari igihe umuntu ageraho yumva ari wenyine, nta mufasha, nta wumva ibye, n'amasengesho yakumva n'Imana itayitaho. Ariko Bibiliya itubwira ukuri gukomeye: ntabwo turi twenyine. Yehova ari hano, Imana iri kumwe natwe, Imana iri kumwe nawe. Izina Yehova Shama ritwibutsa ko aho uri hose, mu bihe byose, muri condition zose, uba uri kumwe n'Imana. Buriya Imana ntabwo imeze nk'abantu. Abantu bakunda abantu bari mu birori, bari mu bihe byiza, bashubijwe, bageze ku ntego zabo. Abantu b'abanyabibazo, usanga n'abantu bigisha bavuga ngo ujye uhunga abanyabibazo, ngo batazabigutera, ngo abanyabibazo iyo ugendanye nabo bayirwa bakuguza, ngo bakagukenesha. Ariko Imana yo ntabwo ari uko imeze. Imana ntabwo igusiga kuko ugiye muri situation runaka. Ubundi iyo umutima wawe utayifite icyo ugushinja, ukaba nta byaha wisaka muri wowe, ubu ahantu habi wagera hose uba uri kumwe n'Imana, ahantu heza wagera hose Imana muba muri kumwe. Yesu nashimwe. Rero ndagira mubwire ko Imana iri kumwe natwe. Ni Imana ibana n'abakene, ikabana n'abakire. Imana ibana n'abakomeye, ikabana n'aboroheje. Ni Imana ibana na boss, ikabana n'umuja. Mbese ni Imana yacu twese. Haleluya. Rero iri zina, mu gitabo cya Ezekiyeli tubona ko ubwiza bw'Imana bwari bwaravuye ku rusengero. Ubwiza bw'Imana bwari bwaravuye mu rusengero kubera ko bari barazanyemo ibigirwamana. Imana iravuga ngo: "Uru rusengero nzaruta." Niko yari yarabwiye Salomo, iravuga ngo: "Nimukora ibyaha, uru rusengero ruzaruta." Kandi buriya iyo Imana ivuye mu rusengero, ruba inzu nk'izindi, ndetse rugacirika, rukagira agaciro kari munsi y'izindi nzu. Abantu bari basigaye mu mubabaro, nta byiringiro bafite. Uru rusengero Imana yamaze kuruvamo, hasigaramo ibigirwamana, hasigaramo Bayali, ahantu abantu batari bagifite ibyiringiro by'ubuzima, batari bacyumva ijwi ry'umwuka ry'ihumure. Ariko tubona Ezekiyeli mu gusoza, Imana itanga isezerano rishya, isezerano rikomeye. Iravuga ngo: "Nzagaruka ngumane n'abantu banjye." Niyo mpamvu ivuga ngo uyu mujyi uzitwa ngo Uwiteka niho ari, cyangwa se Uwiteka ari hano. Rero Yehova Shama bisobanura ko Imana ihorana natwe, ni ever present help, ni Imana ihora ihari. Haravuga ngo yirwa ahandi igatahirwa ndoya. Imana ihorana natwe, ntijya idusiga n'akanya na gatoya. Si ukuvuga gusa ko Imana ibaho, ahubwo ni ukuvuga ko Imana irakubona, Imana irakureba, Imana irakumva, kandi Imana iguhora hafi. Iyo tuvuze ngo Imana ni Jehova Shama, tuvuze ko Imana itubona, Imana itwumva, kandi ibana natwe. Muri Matayo 28 umurongo wa 20 baravuga ngo: "Dore ndi kumwe namwe aho muzajya hose." Rero ndakugira ngo nkubwire ko Imana ihorana natwe. Rero mu gihe wumva uri wenyine, iyo wumva uri wenyine, wumva ntawe ukuri hafi, burya Imana iba ihari. Ubona uri mu bibazo by'urusobe, ibibazo bisimburwa n'ibindi, ibihombo bisimburwa n'ibindi, impfu zisimburwa n'izindi, uburwayi buzira mu bundi, uri mu bibazo, uri mu burwayi, wihebye, hari igihe uba wumva ko Imana yakuretse, wanga Imana yarandetse. Satani akakubwira wenda niba utarigeze utanga ituro umunsi umwe, ngo rya turo utatanze, mbese Satani agashaka guhimba utuntu dutuma wumva ko Imana mwacanye umubano. Ariko ni ukuri, Imana ntabwo yigeze igusiga, Imana ntabwo yagusize. Yesaya 41 umurongo wa 10 aravuga ngo: "Ntutinye kuko ndi kumwe nawe." Baravuga ngo: "Ntutinye kuko ndi Imana." Rero ngo nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo. Rero ndayababwire ko Imana irahari kandi Imana iri kumwe nawe. Yehova Shama ubundi azana iki mu buzima bwawe? Kwizera rino zina Jehova Shama bikuzanira iki mu buzima bwawe? Icya mbere, bizana amahoro. N'iyo ibintu bimeze nabi, uraruhuka, wumva utuje mu mutima kuko Imana iri kumwe nawe. Kandi izina rya Yehova Shama, kuryizera biguha imbaraga. Kuba Imana iri kumwe nawe bigutera guhagarara ugakomera, abantu bakaba batangazwa n'uko uri mu bihe bikokaye, ariko bakabona urakomeye, mu maso hawe harakomeye. Yesaya niwe wanditse aravuga ngo: "Kuko Umwami Imana izantabara, ngo nicyo gituma ntamwara," bavuga ngo bituma nkomera, mu maso yanjye hakamera nk'urutare. Yesu ashimwe. Ikindi, iyo usengeye muri rino zina ryitwa Yehova Shama, ukaryizera, rikongerera icyizere. Iyo Imana iri kumwe nawe, ejo hazaza ntabwo uhatinya. Niyo mpamvu muri bavuga ngo: "Reka gutinya ibizakubaho, Imana izakurinda." Rero gusengera muri rino zina Yehova Shama bikongerera icyizere cy'ejo hazaza mu mubiri no mu bugingo. Rero ndagira ngo mbabwire ko mu mibereho yawe, menya ko Imana muri kumwe. Ujye usenga buri gihe, ujye usoma ijambo ry'Imana, wizere ijambo ry'Imana ryo rizakuzanamo kwizera. Mbese kugira ngo Imana ikomeze ibe hafi yawe, ni uko uzaba mu buzima bwo gusenga, ukabaho mu buzima bwo gusoma ijambo ry'Imana. Ni ukuri, Imana muzabana. Naho nubaho mu buzima bwo kwisomera amakuru y'imikino ubusese, ukabaho mu makuru adafite aho ahuriye n'ijuru, ni ukuri Imana izaba kure yawe. Ariko nuba mu bihe byo gusenga, usoma ijambo, ubana n'ab'Imana, Imana muzabana. Rero niba wumva uri wenyine, ukaba ubona warabayeho mu bupfubyi, warabayeho mu buzima ubona uri wenyine, nta bakwitayeho, abantu baragusize, cyangwa n'iyo baba bahari nta kintu bavuze, ariko nujya mubwire ko Imana ye irahari. Haleluya! Reka ngo uhumure, ntabwo uri wenyine. Ndagira ngo mubwire ngo muri ubwo bukene bwawe Imana irahari, muri izo ntambara zawe Imana irahari, mbese muri byose Imana irahari. Yesu nashimwe. Rero ndagira ngo mubwire ko Imana ihari. Imana irahari uri muzima, Imana irahari urwaye, Imana irahari mu bukene, Imana irahari mu bukire, Imana irahari watsinze, Imana irahari watsinzwe. Bivuze ngo kuba hari ibintu bitagenda neza ntabwo bivuze ko Imana idahari. Kubera ko yo wigeze kuvuga ngo: "Ese twakwemera ibyiza biva mu kiganza cyayo, ngo ibibi byaza tukanga?" Rero nagira ngo mubwire ko kuba uri guca mu bihe bikomeye ntabwo bivuze ko uri umunyabyaha. Nta nubwo bivuze ko usenga nabi, kandi no kuba umuntu yasubijwe ntabwo bivuze ko yakurushije gusenga. Ahubwo ujye wizera, iyo tugisengeye muri rino zina ryitwa Yehova Shama, tuba tuvuga ko Imana itwegereye, tuba tuvuga ko Imana iri kumwe natwe. Kandi ntabwo iri kumwe natwe nk'indorerezi, ahubwo iri kumwe natwe kugira ngo ituruhure. Mose yabwiye Imana avuga ngo: "Nutajyana natwe, ntudukure ino," Imana avuga ngo: "Nzajyana namwe kugira ngo mbaruhure." Rero hano Ezekiyeli yari yaranditse ko nubwo Imana yari yarataye Yerusalemu, yari yarataye urusengero, ariko yaravuze ngo uyu mujyi uzongera ukubakwa, ndetse izina ryayo rizahinduka. Izina rya Yerusalemu rizahinduka, bavuge ngo uyu mujyi none izina ryawo bavuga ngo ni Yehova Shama, cyangwa se Uwiteka niho ari. Rero nawe wibuke ko ijambo ryavuze ngo turi imidugudu, naho ubwawe uri umudugudu. Imana irashaka kukubamo, Imana irashaka kuguturamo, Imana irashaka kugukoreramo. Kandi iyo uhaye Imana umwanya muri wowe, Imana iguha amahoro, Imana ibana nawe, ndetse ikintu kije kikurwanya ntabwo kirwanya wowe, ahubwo Imana iri muri wowe niyo ikirwanya. Reka dusengane. Wowe wumvaga uri wenyine, wowe wumvaga wihebye, wumva utaye ibyiringiro, ndagira ngo wongere nujya ujya gusenga uvuga ngo: "Ndamenye ko uri Yehova Shama, uri Imana iri kumwe natwe." Nuba uri wenyine, wabuze uko ubigenza, cyamunara zikugarije, ujye uvuga ngo uri Imana iri kumwe natwe, kandi ntabwo ujya ubura uko ubigenza. Reka dusengane. Mana, ndagushimiye ko uri kumwe natwe. N'iyo inshuti zose zatureka, wowe uzahorana natwe. Yo, haleluya! Ndagushimiye ko uzahorana natwe. Impamvu uzahorana natwe ni uko isi itararemwa wowe wari uri kumwe natwe. Rero Umwami Imana, ni wowe wabanye natwe, ni wowe waturemye. Niyo mpamvu nkwinginze ngo uyu mwene data utari yakakwakira nk'umwami n'umukiza, umushoboze kukwakira. Kandi n'uyu mwene data wumvaga yihebye, ataye ibyiringiro, turamusabiye kugira ngo imbaraga zimugarukemo mu izina rya Yesu.